kasini kas nimanukire kasini kas izamukire kasini kas ubuna mikino kasini kas abahute bita ku murongo umenyere cyane yo white ni wano umenyere kila image twaje ku mutungo ngese umenyere mu masine mu Rwanda nawo ni ngiri ndo registrora ku channel BRC ITV ndumwe gituko twumve icyavuga ku masine batumaze iminsi ubona hanze ko ari kugenda ariko umuhungu right ah mungu kebe kira kira uamenye uri face so for ya and the sound the to be sound the big dream big dream ah big dream restaurant Tanto que moro cá, o meu serviço é muito iniciado. Um pá, e primo me ia com o seu nome. E primo me ia com o seu nome. Ah, ali foi antes, e primo está lá. Um pá. O ora, o orunje, da na, o nyom pá tira a chai, nyom pá tira breakfast, e banana, o pá tá breakfast. Batman! Já, ali tá tudo se gravando. Ah, mas o pá, que diz que mori big dream. Mas, a que chai, né? A funda na a chai. Barman! Yeah! Ah, e quando começou a te gravar no outro vídeo, tu me achou nesse mozi. Não há um de mozi, o irmão de Tungue, uma música em Zini de Regis, com a BRC ITV. Regis? Não. BRC, o que é que a gente vai fazer com a BRC ITV? So, BRC ITV, me show busy, igiye kwambuka mu buzima buri long time so BRC TV ufite impano kwamamaza ni karibu gusa turi no gucisha amafilime hari seri bita isomo ngiye kujya nyuzamo hari abana bari kuyikina abafatanyabikorwa ba BRC TV ariko nyine Ina barandi nabarabizi gusa buriya nungura n'imbogamizi dukora cyane hanyuma bashatse kwisenya hanyuma bayubatse today ari bo bafatanya bikorwa twatangiye turi amaguru ariko ubu ni TV ikeneye kwaguka ikeneye abafatanya bikorwa kwamamaza na kuzamura impano z'abana ushobora kuba uri umuririmbyi ushobora kuba urumukinnyi wa sinema hari competition igiye gutambuka kuri BRC TV ya ushaka kuza muri iyo competition hasi urajya uzajya usangaho nimero ya telefone for me ninjye manager wa BRC TV kaje gufata birumvikana ese BRC ITV ubundi usanzwe ikorera he BRC TV ikorera mu karere ka Ruhango nanjye nkaba ndi mu karere ka Ruhango nkaba ndi kunywera muri bigirimo mu karere ka Ruhango ndi mu restaurant ya ese Regis BRC ITV BRC ITV ubungu ugerageje nka mbere itangira cyangwa se uko mbere yari igeze nuko imeze ubu haba hari n'impinduka zikomeye ya hari hari icyo bita challenge ubu mfite abakinnyi ya mfite n'abantu bashaka kuyiyungaho n'abandi babishaka baze kuko bari impinduka amafilime mashyashya arahari 2022 BRC TV irabiri gukora ibintu bitandukanye izamura n'impano y'abana cyane cyane urubyiruko
ariko ntago ari abawuti ku rubyiruko cyane ni impano zose ku buri muturarwanda wese urumva ko twakoze challenge ya barumani zanira gati kapati ntabwo byo byo byacapati kuzanire no guru mu mafi naje gatutanga naje twinshi yo cyane kuzara ya bintu bizi ya amuse reje BRC ITV ibikorwa imaze gushyira hanze ama video ibikorwa byinshi cyane ariko ifite ibikorwa you know so twagira ngo rero dushishikariza abantu kwiko gukora share subscribe na comment kuri BRC TV kuko ibikorwa byo biri none abantu bifuza kuba bakinjira kuri BRC ITV abantu bifuza kuba bakiyungaho cyangwa se abantu bifuza kuba mwakora basabwa iki cyangwa se babona BRC ITV gute yo bwa mbere BRC TV ni kuri YouTube channel dukorera twiyungaho ni karibu amarembo aruguruye haba mu bijyanye kwamamaza haba mu bijyanye n'umuntu ushaka gukora action muri filime amategeko n'amabwiriza birakurikiza ni uguhamagara ziriya nimero barumana itambuka nta kibazo urumva amategeko n'amabwiriza birakurikiza imbirimo wabaye bose Big Dream Restaurant, welcome. Now, you know, I'm here to kind of shimish it. All right, ciao, ciao, I'm Sabir. Sibicheri tutasize amadorari dushaka iterambere no gusa neza nk'abandi kandi bereke kasi ni kasi nimanukire kasi ni kasi izamukire kasi ni kasi ubuna mikino kasi ni kasi